Ejo mundi Jay Squeeze akora na Raivu na Dumba na Bruce Melody uwitwa Godfather yarabajoininze birangira bamumanuye bamututse bamwandagaje atangiye gutuka Coach Gayeri. Godfather aje arandika ngo nyuma yuko yihishe mu gutuka ibigarasha kwiyambura ubuheza nguni akomora kuri sekuru Gitera bikomeje kumuganza agahuza abana bari mu gihugu akabahuza n'inkora maraso ndetse haza gusohoka ni mafoto Jay Squeeze yamaze kwizengurutsa idarapo rya Congo ni ubumwe n'ubwiyunge mama afungiwe mageragere ariko ndakwibutse ko ntabwo afungiye mageragere afungiwe aho bene wanyu bamusize mudende wambwiye kuzajya kumusura uzagenda umusure bahuriye Godfather ahuriye na Jay ntago wabyumvise nabyumvise buri kanaje mate buri diru yatumiwe mu biki ese ko nanone bahurira nanone ko batuka cyabagasebya abantu nyuma yuko bwo bagose ni inama bamugiriye uyu yagiye atezwe imbere cyane na Dumba buri kanu na buri nguni kuma live ngo yirirwa ngo bamuha abakobwa nyuma yuko Godfather we arekuye plank agatangira gusohora amafoto avuga ngo uyu niwe Godfather umugabo ubyibushye winda urabyibuka Dani iriya ni plank we yateguye breaking news rero uyu Jay Squeeze abantu batangiye kumwataka ndetse hanafatiye aba influencer barenga 8 bakomeye akabita ngo interahamwe ubwo ndi kugira ngo ngere kuri breaking kuko ngo bamufatiye ambariko ndagira ngo twihute muri breaking news yanjye namaze kumenya kuri aba bantu yego reka tubasuhuze kandi tubifurize kugira ibihe byiza ndetse n'impera nziza z'icyumweru mwebwe mwese bukurikira ibiganiro bitandukanye bitambuka kuri Oasis TV 1 ni mucambuzi nk'ibisanzwe ndi kumwe n'umukada mukada w'abanyarwanda yego yego umeze ute mucambu ni fresh cyane kabisa ntari weekend yawe ndumva ijwi riri hasi wananiwe watameye kamwe warasotse byagenze gute ntabisukika nabonye nibwo muba muri kuruhuka hari abandi bajya muri za gym ariko nanjye meze fresh yego urashima abandi urasuhuza abandi twinjira use ni umwanya w'intashyo kuri radio ya naba family wabo ufite na madamu mu rugo yende uvuga ati nawe abankurikirana neza reka nisuhuze abantu badukurikira bari mu buganza ariko hari umujama wanjye yigeze kuburana ngo ntago tujya tumugarukaho witwa kuko twibagiwe witwa nde yitwe Rick Big Boss winchuti yawe South Africa none se we ntusuza bakapo koko nanjye hari abantu ngenda nsuza by'umwihariko inshuti zanjye hano mu gihugu ariko hari n'abandi bantu badukominika baciye kuri WhatsApp kuri nimero tuba twaratanze yambasuza hari abitwa ngo bakiza ni benshi nyine ngenzi zanjye ndazisuza yego reka none nisuriza abantu bo bari muri commentary hari ukuntu batwunganira bo badukurikiye neza cyane yego tubashimira kabisa ubona ko baba bakurikiye idonido baradukunda yego hanyuma ngira ngo kuri uno munsi tujye kugaruka ku cyo nakita uruntu yego uruntu hagati y'uwo bita Jay Squeeze wa mipango ndetse n'uwo bita burikantu ubarizwa mu n'abakomediye niko twavuga banabyiyise babikonfirimye akora ari babiri uwo bita bameraga nk'abantu bameze nk'abanyamakuru ubu bwa konfirimye by'uko ari abakomedi yego nimugatekinga ibintu bakora nk'aho biri serious na abakomedi yego bakora ari babiri ari buri kantu na buri nguni hafi aho yabo ariko haba hari undi nawe witwa ngo ni buri diru ubusanga hari ukuntu bafitanye ukuntu bahuza rimwe na rimwe yego kuma live ya IG abantu barabikurikira hanyuma byagaragaye ko bagiranye ikibazo n'uwo bita wa mipango akaba ari byo rero ugiye kuducira kuma yanje winjiramo usasana urutubwira uti ito nido yego anzika yego urakoze cyane mucambuzi ariko ntago ngiye kubasubiriramo uko byagenze cyangwa ibibazo bafitanye uko byagenze barumwe barabizi yenda twanyuramo gakeye ariko barabizi ngewe zana breaking news ngenza na gakeregeshwa kanjye niko nabyise nge ngomba kuzana ya makuru nanone atari ku mihanda nisaga tumaze iminsi dukurikirana hagati y'uwitwa burikantu
hari nabandi bamunze ko yandi mazina ariko tureke kuyinjiramo cyane hari na Jesquiza wa mipangu uwo nawe muramuzi iyisaga rero yamaze kuvugisha abantu amagambo menshi ndetse hinjiramo ibindi bintu bimeze nk'ibyaha abantu bumva banaregana ku maribu abantu bumva ko bamenasa abandi kuri social media ni byinshi rero tugiye kubyinjiramo haraza kugaragaramo abagabo babiri bakuru hari Godfather hari Dumba ariko ngendagira ngo mpere nyuma gato kugira ngo nsasire neza ibintu ngiye kubabwira kuko nitondeye iyi nkuru ngiye kubagezaho kugira ngo nzane na bwa bukeregeshwa bwanjye n'andi makuru mutamenye uranyumva mucambu yego yego kwiyanzikire ndagira ngo rero njyewe sometime hari n'igemba ntashaka kuvuga yenda na parikuru nagize muri ibi bintu by'itangaza makuru ariko iyo bibaye ngombwa nyine urabivuga hari impamvu urugendo rwanjye sinshaka kuruvuga ako munyemerere nsubire mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri uri gutangira Kusa nugiye kuzura kaboze. Ni ukugira ngo nyine njye mbereka ko abantu nirirwa mbabwira ngo ndaracaka makuru mbabwira ko nari mushya muri ibi bintu. Ntabwo babyumva. Harangiza buri kana akajya kuri Twitter space agatangira avuga ukuntu ngo ashaka kuzamuka ngo yagiye ngo kureba ngo Jesquiza ejo mundi ibintu bitaramara n'umwaka. Njye nonore kamere mu myaka ibiri ishize. Tuzamukane neza. Yego. Njye ubwanjye nakoraga kuri Big Town TV. Sinzi nimburi kunyumva kwa nuzo kwa bakti aba bapeti buri kantu buri nguni na buri diru baranabyivugira babaga ikabuye kwisukari babana muri ghetto bari kwishakisha ariko bafite impano yego njyewe rero ukuntu namenya aba bahungu mu ntangiriro mu mpera z'umwaka wa 2021 dutangira 2022 buri kantu na buri nguni bari muri muvumo isa nkaho mu nyemerere mbyite nko gucuruza abakobwa ngo nawe ibintu utangiye kwinjiramo ni ibiki ya ndi kuvuga abajama banjye mere ya inyuma kujya mu byumve neza ibintu ngiye kuvuga bafite groupe yitwaho bibera abantu benshi barayizanga aba bastari yirirwa gicamo ama video ajya kumera nka pixi bisobanuye iki porono ibintu nk'ibyo ariho hantu bamenyaniye na Dumba yego ariho hantu bamenyaniye na Dumba dumbuzi ko ibintu by'abakobwa ari ibintu yakundaga kwijandikamo bakora groupe ya Facebook baramamara bakora iyo groupe ya WhatsApp yitwaho bibera bakajya baca abana amafaranga barundi barayatanga baki bakora iyo muvoma nanjye nk'umunyamakuru wakurikiranaga abo bapeti navuga nti ibyo ari byo byose aba bantu muvoma bafite n'uburyo bijanditse ibyo ari byo byose hari ahantu bazagera nuvuga abapeti ntibari buze kumva oya barabizi kandi ari abajama banjye icyo gihe bari abapeti n'ubu ni abapeti wese si ibisanzwe hari ukuba umupeti mu bwana mu myaka hari no kuba umupeti muri kariyeri ngemereye aho batangiriye bwa mbere mu mateka ya buri kantu na buri nguni kamera ya mbere ya YouTube bagiyeho ni kamera ya Big Town hari nge devu mukada mbahaye mikoro uri mu kizuru Oya ntago najyaga mu kizuru hege ibi by'ibizuru bijeje mu gitondo. Impamvu watashyaga neza rega tujye tubwiza ukuri abanye. Uhatangiye kugurumana. Uri kumva? Oya ntago ari nka kera. Hari ukuntu ukora udashaka kwijandika uvuga ati tuzamere nka Sabe nyine. Yego yagaragara. Aha rero hashize imyaka ibiri uri kumva bro ndakumva nibwo uyu burikantu namenyanaga nawe mu mpera za 2021 hari hatarashya ndetse umuntu bita bakti bosi wanje atabashaka mu proposal ko ngomba kubakoresha interview ariko nibazwi nabatangizi nta muntu bazi nta nkuru ntacyo bafite babwira abanyarwanda bakitarabanga ako nako abantu barakumvise barakumvise se bagiye kuririmba zirandirimbo bayobe ukuri nigeze mbibahisha ibi ngibi se bagiye kuririmba ngo sabese ngo yakira barira gusa babiyobewe ngo irene ngo yago TV show ngo iri bari barasavoyivinze barabizi yerene we ese ibi ngibi nari kubibahisha yego reka nago nari kubibahisha Uwa dominaga rero nkuko mubibona n'ubu buri kantu na kera yaradominaga ndagera mu byumve neza abatanabizi breaking news iyi cano bakoreraho ya buri kantu na buri nguni iyi cano buriya ni ya buri nguni
mutagira ngo na burikantu wirirwa uvuga cyane keno ni ya buringuni ariko burikantu we akamenya utunavuga akamenya gucengera cyambuwa ariko undi muntu we yenteresa ku bantu ukina madiru ukoresha undi kuko buriya buringuni akoresha burikantu azani yo consistency agira ngo undi we ahanini abantu bafite imano bakunze nyine kutaba ponctuelle yego nico gihe burikantu yaradominaga niwe wa mbere negere mu ikiganiro baktabira namubabaza nawe niho byahereye were ku muryango se oya aho no tuma nkore iyo operation hazacuwambaye eh ubwo nawe uzabikubwira ko bakti yambwiye ngo sinzayikore aha rero waratamiye nyine oya iyi ni interview imaze imyaka ibiri nakoresheje burikantu nta muntu umuzi YouTube channel ya mbere yagiyeho ni ya bakti mwumve nk'ikiganiro twagiranye urumva bazaga barabapeti bijanditse bavuga ati weho iki umuntu wese ugezweho aho tubwire tumusweze ukumva nyine tumuvugeho hashye nta umve nka title twahaye iki kiganiro ngo nindurenze muri aba bakobwa beza gufungura urubuga rw'abashaka abakunzi abakobwa batumenyereye nakubwiye ngo yacuruza bacuruza bari barigize bashangaze ngo bagiye gufungura uru urukuta cyangwa se urubuga rw'abashaka bakunzi hahandi wazaga muri iyo groupe abaho bibera ugakonekta n'abakobwa hakaba hanashya yego uri kumva umva nk'amagambo yavugaga icyo website turi kwitunganya urumva kuburyo umuntu uzajya wumva wishakira umukunzi urumva cyangwa umugore cyangwa umukobwa uzajya wumva ahaze kuba single urumva atagiye kujya gusakuza kuri social media ngo nabuze umugabo ngo atagiye kubibwira pastor ngo nabuze umugabo iyo website ugende wiyandikishe ushyireho ibintu byawo byose bikuranga ibyo ukunda n'ibyo wanga vuga website yo gucuruza abakobwa arebe kuri website nabona mu machinga umujyane abakobwa ntabwo mubona iko nabo badukura kugira ngo tugire ikintu tubakorera ahubwo umuntu namara kugurwa neza azatanga ikigenewe abakobwa batumereye nabi mana mwabyumvise ko nta kintu mvumbuye mba ngira ngo mpera hinyuma ninjire muri breaking news nta kantu mba nakurikiye aba ndabazi imana n'abajama banyu ariko ngo wabazamuye Jesse kwiza mu mezi 11 bamaze bakoze iyo interview nge tumaze 2 years okay nyine hari platform ziba ziri hejuru ziba zigomba gukora ibyo nibuke kabiri iyi interview yagushije amazuru baktaranyiyama bukeye haceme iminsi ne buri nguna baranci mashimye ati nange wantamitse wamfura we dore turebe ikintu kamera bimera noneho banakate nutwo dutiza abaje kwirirwa postinga kuri za WhatsApp nibiki hashye abantu babone ko batangiye kuba be influencer yego sinzi nimba muri kunyumva iyi interview noneho nayihaye title igira ngo for four dancer yarananze mu bapfumu murumva iyo title twahaye na wabigize mu ruhare buri nguni haciye iminsi ne dukoze ikina burikantu ngo for four dancer ngo yamutanze mu bapfumu ngo aramukunda cyane namugiriye mwumviye interview twakoranye kamba baza kurushaho sibyo guhera ubu ngubu sibyo ngiye umugambi wanje no kumuvana muri ibyo bintu bumwita umva jewe narabyemeje oya fufu dancer ndamwemera sibyo kandi ngiye ikintu nzi cyambere sibyo jewe ndizeye kandi nkanizirika sibyo ndabizi neza fufu dancer iyo bintu nzabigeraho mana fufu dancer ntago ari ubu ngubu kuko jewe ndamwemeye atajyana kusuka sindi nkunga ngo iyo interview harahiye yahisiruti ya burikantu kandi burikantu ari wowe wari umuyoboye ni kuba hafi inchuresha tuzaviu worship ubu sinzo zise zabaye mu uri kumva ibyo karaga twiko kugera ngo bakore breakthrough ibyo ntibiciriyaho mbazanye ndi mu mwanyi wabo witwa buridire nturamuzi ngo padiri muri misa uri kunyumva dani mba ndamuzanye nawe ngo yarafite ngo muvoma ngo yo kurwanya ngo ibintu byo byabakozi b'Imana ngo niyobokamana we title kwayanditseho ngo amabanga y'ibinyoma ari mwiyobokamana Adamu na Eva ntibabayeho ni umugani Bibiliya yakorewe gukoroneza muri kunyumva aha ni mu myaka ibiri ishize misa zigiye kuzuza umwaka zibayeho yego aba bantu nange nari narabimwe ngwirene ngo yabonaga impano ubu nge nabiziritseho mbakoresheje interview baktancira mu maso arabiyobesa nigeze mbibahije umva hadi ikimenyimenyi hari n'umuntu magumazi tuweho zihita zimukonjeraho ahita burutara
yaba ari umunyu imvura yari kugwa umunyu gahita ushonguka bwo wiriya nkuru rero ya Damu na Eva numugani wabaga mureje buti numugani bari usanzwe ukoresha bwo tunda rero nta nubwo binakomeye cyane yakuryumva kuko urumva ko baranarisobanuye cyane baravuga ati ngo nitunda ngo uzarya ngo ukabasha kurema undi muntu kirango itunda abantu barya bakabasha kurema undi muntu namwe muraryumva kandi ngo niryo ryari riryo kitunda nako baradutuburira ngo kurema umuntu cyangwa ibyo tunda nange sinjye nimenye ibyari byo rwose muri kirya gikorwa icyo Mwamwumvise buri diru byaje gukomera noneho nkajya muhuza baburetse nkajya muhuza n'abapasteri uyu ni pasteri nabahuje Impaka hagati ya pasteri n'umuhakanyi ngo twari twaramwese pasteri uhe pasteri bamwita pasteri Nyandwe Emmanuel baramuzi yakoranye umurimo w'Imana na Rugagi yatangiranye na Yongwe batandukana batangiriye muri ADPR batandukana buri wese agiye mu idini rye uyu ni buri diru ubwo rero nkibumvisha ibi bintu sinzi ariko nimbara hano bumvise izwi ryanyu aha ndi gukina mu mukadaba bamwumvise mu bamwumvise ko aba rero ngiye kuvuga aba bantu ndabazi yego ndani muri kunyumva aba bantu nanjye amakuru yabo ndayazi ubu none ngiye kuyamena ngere none kuri yo saga hagati ya Kasuku Godfather yagize imbaraga ariko ni nyuma yuko nubundi tumaze imitsi tubona uwitwa Kasuku apostinga buri gihe yibasira nawe Godfather aha wenda hagera yego mbere rero yiyo saga habanje kuba ukwitabarimbu kuyu burikantu nyuma y'ukuntu bari baramaze kwijandika baharabika abantu babatuka babasebya bagera ku rwego bazana content bayita ngo gushyingura abantu yego nyuma y'uko baryohewe urumva bazaga muri genzi comedy kuba bavuga ati mojiano mu mujyi mwarazimaze bakumva ni comedy ni ibintu byoroshye umushumba yavuga ati ndakubona mwiyerekwa witabye ribu bakabona ni ibintu byiza habifataga nka comedy izo trend zarabaye kubera iki kubera ikintu batomboka batuka abantu ubwo niyo editorial line yabo ejo bundi baba batangiye gutukana umuntu abapanzi nasi yanjye akazi aba bataye muri ribu mbere yiyo saga nagira ngo tuzamuke tape par tape ngere kuri breaking news ikomeye uravuze ngo intasi yawe niyo yabajyanye yes kayitu no we n'uwitwa burikantu bayirutse muri ribu mbere yino kese bari bagiye kwitaba ibyo bintu bigarutse hari umuntu ubunuganugwa cyane bivugwa yuko anytime ngo yazitaba abantu birirwa bimuciramo imigani ari naho hantu hatangiye kuba mutu dukeregeshwa ariko bisemburwa n'uwitwa Prophet Joshua uwitwa burikantu abantu batinyaga Jay Squeeze bamwubaha aba bapeti bamwubaha urikumva ariko nabo baza gukundwa baza kwiha intebe baza kugeraho batangira kudropping imizigo y'imiziki yindirimbo yego akabamo nyine gusera abantu bimwe byabo munyemerere mvuge gutyo sibyo byabo se batobanga umuntu baze bihenure ngo sindi so baze bavuga ati we yagodore mu bigori mu bisheke kandi yago ni kapo na ba jori yego nuwo mujyo wabo hari nabandi na Jesus ari umujyo wa we tujye kugeramo nyine wo kwirirwa afucking abantu down yego turabigeraho ubwo ndacyari gusasira rero kujya mwumva ikintu byazamutse uyu Prophet Joshua abantu batabimenye kuri live ya Dumba Dumba yavugiye burikantu ngo zamuka bagwa amafaranga ngariko niba muhe 50 bamuhe byibuze 100,000 gusa ibyo umwana w'umukobwa Joshua yahaye 360,000 abandi barudusenkani senkani ati burikantu we ni umustari umuhe 100 biza kurangira burikantu abuze biza kurangira bahamagaye mu gikari Joshua ngo abakandire aravuga ngo nge nkandira abantu kumugaragaro byagaragara ko hahiye nabaremeye gute birangira bamwikomye batangira kumuzibura ariho hantu haziyemo saga ya Jay Squeeze n'uwitwa burikantu na buringuni kuko Joshua yaje kubaremera nyuma bahana ifungo rifatika none Kasuka hanganye na Joshua aravuga ati mwe ntacyo muhomba ni munyatakira umuntu ubwaho mu mwandiko wajemo bayemenyawe ba babu bakandiwe ubwo nemenyawe dynamic babu the choice bakandiwe na Prophet Joshua ngo bajye bamuhostinga ngo yandagaze Jesus ibyo biganire bakajyana no mu bikorwa byo gufasha gutanga mu mituweli iyo nkuru twarayikoze
tugeze ahantu none no habaye imba intandaro ya byose nyuma yuko batutse Joyce Squeezer ndetse Joyce Squeezer nawe akaza yihenura bimwe bye abana bagenda babishyiramo imbaraga ndetse baza kwifashisha uyu padiri bakorana misa mwarayibonye sinzi mugende murebe yaba nabwo bamufakinga bamusebya bamwandagaza Joyce Squeezer ararakara kandi murabizi ko umukapo nta mukapo wishimira abantu bamukiniyo. Ejo bundi rero bavuye muri ribu baba bazanye indi terime yo kuvuga ngo tuje gukonjesha abantu ngo muri frizeri sha ya terime yakiriwe nabi uri kumva yego noneho ngo yo gushyingura bazanye indi ngo yo gukonjesha abantu aho rero noneho niho hahiriye igisquiza aracunga murabizi biri kubera ngo FDLR biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo abantu bagiye baraswa twagiye twumva ba general bakomeye ngo General Omega twagiye twumva abantu benshi ejo bundi abapfuye undi mukana ari abiha mapeti arase baba bakozirihe kose sukwiha mapeti sukwicara bugacya bagahita bavuga ati mbaye major sha ariko mbere yo kugeraho yego uwitwa Joyce Squeezer n'undi yigeze kugaragara arimo avuga uburyo azashaka umubyeyi w'umwe muri barabakwa kagira gute aho rero urakoze cyane wamfura we aho rero ngiye kuhagera kugera mu mabi nibike yego yego ako ntago nakibagiwe rwose haba habaye ikibazo ejo bundi Kasuku ababonye iyo kazi y'umuntu witabye imana na babantu yataye mu mutwe noneho ku buryo bweruye aba akoza agafoto na trendi ikomeye yo kuvuga ngo uyu ni umubyeyi wawe wari waramaze abantu w'intera hamwe dore murasa ariko abantu bareba koko bakabona abantu barasa ariko abanyarwanda se cyangwa abantu bahuje cyangwa abantu bashaka no gusa ndetse biza guhuza na trendi yari imaze igiba no kuri Arabia y'ejo bundi bakwizigira bayivuzeho bavuga kuri buri kantu na barugaje urigani we iyo yajyaga mu cyaro ntiyajyaga agaragaza amashusho na se yafataga nyina na Lorenzo yego bamuha shout out yafataga amashusho ariko ahantu bibeshye n'ukuntu bavuze ngo iwabo ni igicumbi kandi ari mu ruhu nari nsanzwe mbizerega abantu abajama banye yego nari nsanzwe mbaza uri kumva kwikomereze yego kugira ngo rero bigende neza ndagira ngo tuze gutangira nsoma ibintu byagiye biba n'ukuntu byagiye bifata indi ntera kugeho ninjire mu mwandiko na breaking Godfather wari urwaye Joyce Squeezer ejo bundi Joyce Squeezer akora na live na Dumba na Bruce Melody uwitwa Godfather yarabajoininze birangira bamumanuye bamututse bamwandagaje atangiye gutuka coach Gayeri Coach Gayeri ari mu modoka imwe na Bruce Melody bava main berekeza he kucyo giye bavaga main bajyaga he ntagari bari mu modoka bajyaga he Dani potre byashoboka ni ibintu nk'ibyo nimba atari Louisville ni hafa ubava meni birangira atangiye kumutuka rero bicanye mu modoka baba baramumanuye Godfather bigomeza kuba mahari ariko rekangere ku ntandaro nyamukuru Godfather arandika ngo nyuma yuko yihishe mu gutuka ibigarasha kwiyambura ubuheza nguni akomora kuri sekuru gitera bikomeje kumuganza agahuza abana bari mu gihugu akabahuza n'inkora maraso twamaganya amafoto y'umunyarwenya burikantu yahujwe n'umwicanyi waguye muri Kongo bikozwe n'iki gipinga ibyo byose akabikora agambiriye kwangisha urubyiruko igihugu bagomeje baramwataka ndetse haza gusohoka andi mafoto Joyce Squeezer yamaze kwizengurutsa idarapo rya Kongo muri kubibona uyu bari kumwe yitwa nde wamfura we mucamo bamwita Mansoni nawe ari muri Amerika ni wa mujyo se ukwigira impunzi bajya muri Amerika cyako ko nibyo kambare wironja n'umuzayiro Kasuku sinabihagararaho ariko umupeti yavuye mu Rwanda mu myaka nk'itandatu ishize yego iyi foto baburikantu baba bagiye muri archive batangira kuyizana bamusebya kujya berekana ko ari umukongomani ndetse witwa Godfather nawe bari ku indi miriro abazanye ngo record remove ngo yo muri Arizona ngo arrest warrant ngo kambare wironja ngo yigeze nawe ngo kubaningwa danivu batangiye kuzana iki idonido kambare wironje ke Joyce Squeezer wa mipangu acyuha marasa aravuga ati reka nze nange mbarahiraho
binikaga. Abaratangiye azanye amafoto y'uwitwa Godfather nawe atangira kumwandagaza, atangira kumugereranya ngo n'igikoko ngo kitwa ngo umununi. Mana yanjye ibi bintu ariko mba nkotinga nimukumve nange ko ndi muri uyu murongo. Ariko nje nyemerera byabaye jire neza muri sagaye Godfather ngimbwa Godfather atangira wa mujyo we muzika basweza nyine ibintu nk'ibyo. Imunyanga ariko tangiye kuzana ibindi bintu nako araberekana ngubwo nubwino ngo avumbuye utuntu ngo bari baraduhishe ubwo ibyo byose urumva baba kurikirana aba jeskwiza kuri za WhatsApp status aba baburikantu bagodifada bihera kuri stati bajya gukora inkuru za IG cyaza Twitter cyangwa ndashaka ko ngiye unyinjiza neza ku kibazo cya jeskwiza nuwitwa burikantu urakoze cyane. Ibiriya rero wavugaga mbere hari abantu babimenya abandi ntibabimenya ariko bya buminze kuri Twitter space ibyinshi noneho uwitwa burikantu atangiye kubyivugira arasararize atangira kuvuga mana yanjye ni ibibazo yavuze ko aramaze kwegeranya ubwini doni yavuze ko bamufatanyije no nigiye yaravuye kuri Libu agifite ubwoba ngafite ubwoba bwinshi guko bamubwiye ko umurugiye muri Libu ngatagaruka ngo yaravuye afite ubwoba bwinshi nibwo akubitanye n'iriya foto yavuze ko yaravuye gukemura ikibazo yarafitanye n'uwo bita Skyto muri Libu. Abisobanura yego telefone agasuku aha rero Godfather ashaka kugera ku cyo ashaka kuko ngiye kubigeraho nimva kuri iyi nkuru ngera ahantu hakomeye hazanye ibyaha ndetse uyu munsi yari Twitter space igomba gutumirwa muri Libu igomba gutumirwamo abayobozi ngo abaharanira ikiremwa muntu ngo ubumwe n'ubwiyunge ngo mini ubumwe amakuru ndayafite iyo sina breaking news fite breaking news karabutaka nibwinjiremo aha rero Godfather yarabonye ahantu agomba kuvunira mu mavi Jay Squeeze wamwise ngo umwana w'intera hamwe ariko rero baburetse icyo gihe twabaga akabuye ku ruganda rw'isukari abangaba nubundi baje kunyaka interview mu myaka ibiri ishize ariho baba babana mu nzimwe umwe yita burikantu undi buri nguni undi buri deal undi buri cyana undi buri shusho ni genge ariko ngo babanaga ari batatu hari batatu mu nzu hari na genge abandi bafata amashusho aba bakunda abaturanyi babo ariko hari buri cyana bamaze gukorana indirimbo hari ya mbere featuring Benovi hari n'indi nono ya buri cyana hari n'undi witwa rero ngo buri shusho aba ndabazi umva rero yamari sinzi niba wado interview ubwo yari afite yitwa Gasuku Media yari imeze neza ubwo turamubwira ati wowe ngwino udufashe so munigani yatugoye yateze imodoka ye arangije fashe imodoka icyo gihe yazanye n'umunyamakuru bita Robert Makena akora kurara tukira ahangaha Robert Makena akora iki n'umunyamakuru afite ariko ibintu ashinzwe ayobora iki kuri arabe cyangwa kuri magic babwire ayobora showbiz uyu nguyu nawe ari mu bayobozi bakuru uyu Robert Makena witwa Gloria Mukama abantu uyobora kesitu yego kesitu Gloria Makena uri kumva magic na arudo havuga imana wamfura Makena yisanze mu mwandiko uyu Makena akaba inshuti y'akadasohoka ya Jay Squeeze twese turabizi ibi ntago burikantu yabihimbye kandi ibyo byo kubasebya ngo yabaguriye inzoga ibyo se umuntu nimba nywa inzoga ugiye kumwandagaza uvuga ngo wabaguriye amayoga utangiye kuvuga ngo wari umukene ngo ariko ngo wari nk'amayoga waguze wagira ngo waguze nk'ikaziye aho naho uramukebuye oya si mukebuye ngende itambukiye icyo genda byibuka ni nange wazishyuye so adukoresha ikiganiro umukozi umukozi w'abantu umukozi wa RBA wamuguriye byeri wowe uri muri ase Makena umuyobozi uzi ko Makena chatse navuga n'akandi kazi afite uri yaza mu kazi se ryari ko afite izindi nshingano bari abakapu ese Jay Squeeze ndaza kugera ahantu bavuze ngo si umukozi w'igihugu ngo ibikingo igihugu ngo nago cyatuma ngo ikiwerewere nk'iki ngiki ngo nawe ngo agenda akangisha ngo yatumwe n'igihugu ngo abantu ngo yirirwa fakinga ibigarashi bipinga ibyo by'abantu benshi baranabimushimira aho niturahagera ibyo tubyihorere umva burikantu ubwo ngubwo akishoje turavuga ati tumuntu umuniga naciye natubajije tugiye kumva twumva ratubwiye ngo dore naje kubareba
ngo none niba naje kubareba ngo ngiye ngo nimumfashe ngo nakongo ngo nimume ngagatike ngo ngureka essence chaman mu bucele twari dufite twari koko ubwo twabaga turi turi abantu batatu man tubanwe mu cyumba kimwe man turi nk'abantu nka batatu man turi gukora tumu y'ibihumbi 10 man mu buzima mwabyumvise hari ikintu nsimbutse mutumvise ngaho mbwira birumvikana ukuntu none bamukoreye propagande bamaze kuza bahimba ibintu nk'ibi twabonye abakobwa batangiye kuza bavuga ngo bamwishyure ngo inzoga ngo na za lodge ngo yabarongoreyemo ibyo bintu bije ubu ngubu sinzi nimba nawe ubyemera uri kumva breaking news rero uyu Jesse kwiza abantu batangiye kumwataka ndetse hanafatiye aba influencer barenga 8 bakomeye akabitamwe interahamwe ubwo ndi kugira ngo ngere kuri breaking kuko ngo bamufatiye ambari ko ngo ama Twitter space ndetse ngo ibye ngo byamaze gusubirwamo ubwo babwamwisha namaze kumva ijwi rya Jesse kwiza uriya muhungu rero noneho bamwe mu bifi yimba yatatse Godfather urebona abantu yirirwa yicaza ba SCOVIA yabatatse yagiye yitsa kuri ba popote abitwa ba Jean Paul nkundi neza akibazwigiriza bahite bisanga imvuto yatatse umuhisi n'umugenzi nakarejya umari bigeze gukozanyaho ati uyu Godfather mureba ni intera hamwe ibya spesi bisubiramo bamaze kumwataka ibi bintu birakomeye intera hamwe n'ikimenye imenye mama warafuze ibi bintu batangiye kubizanamo ibindi bintu ntabwo yari show ntabwo ari show byarengereye kabisa ko na mama afungiwe mageragere ariko reka nkwibutse ko ntabwo afungiye mageragere afungiwe aho bene wanyu bamusize mudende wambwiye kuzajya kumusura aha hantu noneho Godfather yakoreye ishyano namaze kumenya nawe nyuma y'uko Jesse kwiza mugende mu byumve nanabibumvisha nta mwanya mfite ngenje muri breaking news yanjye yego nawe yafasha abo bantu bose erega nabavuga abitwa ba mwene Karangwa yagiye avuga aba bantu Brena yagiye avuga ba SCOVIA ngo yagiye aba ba Godfather amaze kuvuga abantu benshi uri kumva nawe ararengereye noneho agera hano aravuga ngo bene wabo wa Jesse kwiza ngo nibo bagize bate aho bamushyize mino ubumwe yamaze ku intervene niyo ubumwe n'ubwo na mama afungiwe mageragere ariko reka nkwibutse ko ntabwo afungiwe mageragere afungiwe aho bene wanyu bamusize mudende wambwiye kuzajya kumusura uzagenda umusure aho bene wanyu bamushize uzagenda umusuri hari nabandi benshi cyane uzagende ubasuri so ariko uzasiga umuvanye muri shooting so wanyu yamutwikiyemo nabyumvise breaking nzanye ibyo bintu birakomeye none se ko ariyo makuru ari hanze tuvuga ikindi kihe ngemereye ku bantu nafashije aba barabizi ba burikantu ikintu nabufashije mbona bari kwisabaganya na bosi wanjye atabashaka bacira mu maso yego aha none byageze wa buridira panga gahunda na bakti ngo ajye agenda nyabugogo ngo akore ibitangaza sinzi nimba uri kunyumva ndagukurikiye ngo akore ibitangaza ngo abantu bamuhururire ngo amudodeshereze ikanzu ngo nkiya Yesu bimwe banyakso bakoraga nabaza yego bakti ati vuga uvuye aha vana ubugorya ariko bose bafite platform bakiti ntiyashima ariko mana yanjye ntago hage mana aho hari miriye somo kwereka field se bakiti yikoresha kanama yenda abona abantu bantu byaje bibaho benchi bro nimukavumira itararenga benchi ndagira ngo twihute muri breaking news yanjye namaze kumenya kuri aba bantu yego anzika neza Godfather mu bubasha bwe hari nahantu yageze atangira kuvuga ngo ba sadate ngo intervenance bagize bamaze guhagurukira Jesse kwiza ndetse ibi bintu bishobora kuza kumukoraho nanone atagarutse kongera kwisanzura mu gihugu yirirwa agavuga ngo ni tambarari kuko amakuru abantu aba ngo yirirwa ngo fakinga birirwa barwanya leta ngo nabo ngo yirirwa ahanganye nabo ngo baramwanga ngo aho hanze ngo ntibamureba neza ibyo ntibitureba hari abandi bishinzwe noneho atangiye no kurwanywa n'abanyarwanda bagenzi nimba bafata ku mavuta yaravuye mu Rwanda ejo bundi bafitanye saga Godfather bagiranye saga mama SCOVIA yagiye kumurekura imiriro amakuru ndayafite ngo ngo iki bamaze kwitereka
Omari pano nago zimirira rekura popote nago yambukanye na Scovia muri Kongo muri ibi bintu byo kujya kuri ministeri aba bose yagiye popote Jean Pierre popote bari yabisi ndera ubwo ukora ibigano by'Iswahili ejo bundi yambukanye umupaka na Scovia birimbanyije hano mu burasirazuba ubakora muri ministeri abantu nkabo bose yagiye abafata abandagaza ngo umuntu yanze amusanisha n'ibi bintu akore ibintu biba bicyatangiye kuzamo narinjira muri breaking news igira kantu gatuvuga nka mucambuzi kuri iyi terime bise ngo baje ngo basigaye ngo baza gushyingura abantu ndetse aho baboneye ko ari ibintu bibi biriza ngo babajyanye ngo mu bintu bya kera ngo by'94 kandi ari bo bazanye ngo gushyingura ibyo bintu ntago babizi yego ngo ntago babizi bataravuka gira ikintu uvuga none ikindi bazanye byo gukonjesha ndetse kimwe mu byateye ubwoba buri kantu nuko ibyo byamubayeho bamugereranya n'iriya nterahamwe yapfiriye muri Kongo afite ababyeyi bicyo ni cyambere urumva birababaje iyo uzi ko buryo utakoze cyabaka gukigushinja birakubabaza cyane none wongereho ko banazanye ibyo kuvuga ngo gukonjesha urabivuga iki ninjira muri breaking jewe ikintu nabivugaho no kuvuga ngo uriya mutipe bise naho yagize ubwoba kuko avuga ko iriya nkuru isohoka kasuko asohora iriya foto iriho ifoto ye n'umuntu wari wapfuye wabonaga ko ari umusirikare amwita se kandi akibuka ko papa wamufite ababyeyi baramuhamagara baramubwira ngo wageze Kigali ushaka abandi babyeyi urumva icyo gikomere yego umwana agira ubwoba ariko nabo akantu ko kuzana ibintu byo gushyingura abantu ari bazima mani hari ukuntu nyine showbiz iryohera abantu yabo ntabwo yabivuze bakagira amacyari ngo ari kujya bagatangira kuzanamo ibintu bitari byiza ibintu navuga ko birimo n'amacakubiri njyewe ibyo bintu rero ntabwo biba bikiri showbiz ngo kugira ngo usebye umuntu umwangisha abantu uramugereranya n'uriya muntu wamaze abantu nawe kugira ngo wihorere we Godfather ushinjije Jessica ngo bene wa precisoma wabyumvise Twitter space yari uyu munsi ndayibararikiye njyewe ikintu ntemera ni ikintu kimwe yego hasigaye hari ibintu muri iyi mihanda byamunyengire yego umuntu akaza ngo kuko kana kandi bafitanye ikibazo runaka akagupesa kugira ngo uze ururimi uze kurugoreka yego ubwo ibintu bitari byo ku muntu umusebya nawe ubizi neza ko atari byo nyamara iyi mihanda tuyirambyemo tugomba kujya tugira experience tubikuramo mbabarira nigire muri breaking news mfite yego uwitwa Jay Squeeze uwitwa Godfather uwitwa Burikantu uwitwa Buridiru munyemerere yenda buri nguni we mbe muretse gato nyine sinavuga ngo numuvuza nduru ariko hari ukuntu we ari umuntu uba wanima Burikantu ariko ibintu byinshi bivugwa na Burikantu munyumve neza bahuriye kuki ndagira ngo mera bahuriye kuki Dani bahuriye ko Godfather ari umuntu ushaka gukebura kwenterivena ahantu hagaragaye umwuka mubi abantu barenganyijwe muri wa mujyo dekati yakoreragaho kuri IG bisobanuye ko ari umuntu mwiza abashaka ibintu byiza ashaka iterambere sibyo yego Jay Squeeze ahuriye he na Godfather nawe ni umuntu ukunda gufakinga ibipinga abirwanya abisebya abyandagaza kandi koko bikwiye kwandagazwa nabyo bisebya igihugu icyo kintu rero bahuriye mu gukorera igihugu no gusavinga igihugu nzanyemo Burikantu na buri diru gute umwe witwa padiri ejo bundi mugende murebe misa hari misa amaze gukora imaze amezi atandatu yitwa tunwerese yego iyi misa yamuteretse ahandi hantu ayikora bikina jokinga bimwe bye ariko abayobozi bakuru ndetse mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga ndetse no muri ministeri ya y'ubuzima yego kwasabe barabireba barabishima true RBC birangira bamutumiye mu musangiro wa tumweresi murabiza aya makampeni abapibiliste yabaga n'abahanzi bakomeye ba Bruce ba Knowless aba bose bari bahari bakomeye aba manager baki muri showbiz baramutumira urumva ko yamaze kujoininga na wari ba bantu batanga umusanzu ku gihugu munyumve neza ha rero ngeze kuri breaking news narinzanye kagire nkuru aba nabo bafite ahantu bahuriye na Burikantu kuko turetse ko Buridiru asoma misa abantu bakavuga kase by'abantu ikiganiro Emirene yamwakiriye yaravuze ngo nakiriye wa musore wasebeje Filipita ngo Filipitus Petero yandagaza yagwiyuse watabagwe nusi iyo title bisobanuye ngo yandagaza abantu Burikantu na buri nguni ntibirirwa batuka abantu babandagaza yego
Jay Squeeze akora ibiki? Eh mbaba rero. Oya tuvugisha ukuri ndagira ngo ngere muri break. Arabatuka. Arabatuka. Godfather. Buri Kasuku ejo bundi avuga ngo murebe wa mugabo ngo wirirwa wandagaza abantu ngo ngabatesha agaciro kuri Twitter. Godfather warabamanura. Umvise ibyo bintu ndani bahuriyeho cyambere cyo bahuriyeho gutuka no gusebya abantu. Icya kabiri bahuriye ko hari n'ukuntu ngo ba supporting igihugu cyangwa yenda bipanga kazi. Reka tuvuge gutyo ariko ni ibintu byiza at the end of the day turi abanyarwanda iyo patriotisme tugomba kuba tuyifite. Breaking news nzanye. Ubu tuvugana mvuye muri studio ku mu producer witwa Mazbit. Uri kunyumva? Yego. Mazbit arazwe se. Umwe banavugaga wagiranye saga ngo yibwe indirimbo na yago. Yego. Hakazamo producer Fanta. Fanta, yego. Uwitwa buri kantu, uwitwa buri nguni, uwitwa buri diru. Aba barazwe. Yego. Nyuma yuko basohoye indirimbo ngo ndafashe basebya bandagaza basabe bande kandi samurabize ko ari kapo. Nabaire naraba kapo. Nyuma yuko basohoye indi ngo sindi so. Yego. Ubu ngubu bagiye gusohora indirimbira muri minsi itageze muri 5. Umve ba bantu bari kwibasira abantu na oya oya oya. Hari utuntu mbanje kuvuga hejuru. Yego. Bahuriye Godfather ahuriye na Jay. Ntago wabyumvise. Nabyumvise. Buri kanaje mate buri diru yatumiwe mu biki. Ese ko nanone bahurira nanone ko batuka cyabagasebya abantu. Ariko nanone bagasupporting igihugu udafakinze ibipinga arazana abantu bari kwandagazwa babuze n'ubuvugizi abavugire ni ikintu cyiza abandi nabo noneho bamaze kujya muri studio kwa Mazbit nyuma y'ibi bibazo bahuye nabyo nyuma y'iyi pressure yo kumugereranya buri kantu twabivuze nyuma y'ubwoba nafite yuko Jesquiz akorana n'abakapo ni njuti y'abakapo mwabyumvise abo be influencers bakomeye ejo abo basadate sadate wahosheje bifu ya Kasuku na Godfather niwe ejo bundi mu cyumweru nta minsi itanira shira yandikiye ibaruwa president wa Republika abo ni aba senior Robert McKenna babwiye ibintu ashinzwe ubwo se nabo batomu ndahiro nabo na be influencers n'abantu bakomeye n'abantu bavuga biri kijyana kandi n'abantu ba Jesquiz buri kana gomba kugira ubwoba ariko nawe si umwere ngo arazana content ngo zikingura abantu ngo izindi zikabakonjesha breaking news nyuma yuko bwoba bwose ni inama bamugiriye uyu yagiye atezwe imbere cyane na Dumba buri kantu na buri nguni kuma live ngo yirirwa ngo bamuha abakobwa ni mubizi se Dumba ko akimaka ku bakobwa atari n'ibintu ahakana cyane ko icyo giye yabishyushyemo bamwe abenshi bamwita umutinganyi abandi bamwita umuntu ukunda abakobwa ntari bitewe n'uko umuzi urabyibuka ariko breaking news buri kantu buri nguni buri diri nyuma y'ubwoba n'abantu bafakinze n'izi ngaruka zose bagiye kwa producer Mazbit bamaze guhimba indirimbo bayihimbira president wa Republika uri kumva yego ndetse ngo bari kwipanga akazi ngo bari no kugira ngo berekane ko ari abantu b'igihugu ngo ndetse ngo no mu matora ngo bazakandirwe ngo akanyenyeri nyine nuko ipanga akazi iyi ndirimbo ngo bagiye kuyikora bayihutishe ku buryo mu minsi 5 gusa irabisotse izipfukiranye amakuru amabi kuko buri kantu we yaranavuye muri libu arakwanga gusubirayo ngo aratinya kubi ye ninde sutati yarangiza akajya gukonjesha abantu breaking news iminsi 5 muraba mumenya aya makuru ndagaruka nongere nikomangaha birabafasha iki mucambuzi usoza amasegonda gusora iyi ndirimbo ishima itaka ni byiza ariko nanone iyi ni timing nziza babikoreyemo bari kumenaswa bari kwikanga za gereza bari kumenaswa n'abe influencers bakuru ndetse birata ko bakorana na leta barimo Jesquiz barimo Godfather kuko Godfather we yanavuze ngo ntago leta ikorana na Kasuku wirirwa yiyemera ngo leta ikorana nawe noneho batangiye guhanganira kuri yo yipaza akazi amasegonda buri kantu buri nguni buri diru birabafasha iki muri isaga kuba bahitse bihutira gusohora indirimbo itaka ishima haba ku mukuru w'igihugu haba n'amatora agiye kuza mu masegonda yego wari ubigarutseho ku kigendanye nuko bashobora kuba ari timing nziza ariko ngiye cyo navuga ni timing nziza cyangwa si nziza bakiri muri aya matsa ndi kukubaza ni timing nziza kugira ngo abanyarwanda babone ikindi kintu bahugiraho cyo kuvuga bibagirwa ibyo bindi bari barimo
kuba bazana indi sije mu banyarwanda bakaba ariyo barimo baganiraho ni ikintu kiza cyo kugira ngo bya bintu bibi byari biri kubavugwaho bise naho bigabanye umurindi abo bari basanzwe bashyigikiye rero nabo bazagendera mwuwo mujyo ariko abandi nabo zajya bari kugenda bagira gute bashaka ibimenyetso bashaka n'ibindi bintu byo kugira gute byo kugira ngo bakomeze bacane uwo muriro yego ikigendanye rero n'amatora abantu bose ubu bamaze kwipanga kazirega bayago mu kwezi kwa karindwi ubukwe burahari gahunda ni kugipfunsi oya barabizi kabisa ariko nje noneho reka nanjye ngira ikintu nkwibarizaho ngaho wowe usanga bino bintu kuko twabyita ka showbiz cyangwa byamaze kurenga ibi bintu si showbiz kuko nje ndagira ngo ntange ubutumwa kuri izi nshuti zanjye jesqueza buri gihe umuntu ufite nimero ye ureba statize abari umuntu wawe mu amuziranye uyu nanjye nigeze kujya kumureba nsanga yicaranye na mumwanyi we Robert McKenna ntabwo buri kantu yabeke erega hari igihe ubeshye ibintu ariko ukaba ufite utwo kuri dukeya turaho nabyo tubyumve ni inshuti kandi koko bakora umwuga umwe ni ibintu byiza yego Kasuku ni umuntu wanjye imbaru uyu mujyo kuko azi ko akorera leta ari wo mujyo bamusabye ibyo sinabyinjiramo ariko Godifada nawe ajya yandagaza abantu ndetse aho batangiye kumuziburira ari kubigendamo gaho nyuma yuko Godifada aya mafoto dana yashyiremo nyuma yuko Godifada we arekuye plank agatangira gusohora amafoto avuga ngo uyu niwe Godifada umugabo ubyibushye winda urabyibuka Dani ayiriya ni plank we yateguye mfite sosi none hamaze kumenyekana ko nawe ibiro andusha ngo bibirisha nawe ariko ngo akandagaza abantu icyo kintu ndi gutanga ubutumwa buri kantu buri nguni buri di abasabaje amabanjye kuva kera mwamashara uti mutayimpa muri mu kazi nkarimo ntari bimuri abantu banjye ariko mwakiri igisa abanyarwanda kujya babamenye barabamenye mufite platform irahamye mwakora n'imiziki myiza mutanatutsa abantu ariko ntago nyuma yo gutuka abantu birangira uvuze ngo nzahanagurwa ibyaha no kuba yenda hare indirimbo nziza cyari abandi bantu nashima nkataka ariko uwo muntu nawe ntiyagushima uhindukira ukongera ukabisiribanga ibyo byose ukoze ukongera ugatuka abantu ukijanika Imana ibarinde mwari kumwe nanjye umukada dev ndi kumwe na mucambuzi uko byagenda kose iyi ntago ari imirongo yacu tudiringana showbiz ariko trend yari tukayizamo kandi tukagaragaza ko tuba dufite ubwino kandi aba bantu bose bavuga ko tuba twarabanye nabo turacyafite byinshi byo kubabwira mudutize umwanya wanyu n'amatwi mucambuzi usoza nagushimiye asante sana mukada dushimire bakurikiye ikiganiro ndetse abatarakora subscribe muyikore kuko iyi ni imirabye nkuba ntiziraza mwampuramo Astaravista shalom ciao sawa sawa.